Nanyuraga mu butayu nibwo iyi si mbona ahantu hari isenga, ndyamamo ndasinzira, ndota inzozi. Muri izo nzozi mbona umugabo wambaye ubushwambagara ahagaze ateye umugongo urugo rwe, afite igitabo mu ntoki, ahetse umutwaro uremereye mu mugongo. Mwitegereje mbona abumbuye icyo gitabo aragisoma. Akigisoma ararira, ahinda umushyitsi, maze atakibasha kwihangana arataka araboroga ati: "Ngire nte?" Akimeze atyo ataha iwe, ageze yamara umwanya ashoboye wose yiyumanganije kugira ngo umugore we n'abana be batabona umubabaro we, ariko ananirwa kumara umwanya munini acecetse kuko umubabaro we ugwira. Nicyo cyatumye aheruka kubungura ubwenge, atangira kubabwira atya ati: "Mugore wanjye nkunda, namwe bana nabyaye, jyewe inshuti yanyu y'amagara nishwe n'umubabaro undemereye cyane, kandi nabariwe inkuru y'impamo y'uko uyu mudugudu wacu uzatwikwa n'umuriro uvuye mu ijuru. Muri iryo rimbuka riteye ubwoba, njyewe ubwanjye nawe mugore wanjye namwe bana nkunda tuzarimbukana bibi, keretse ubuhungiro ntarabona bwaboneka bwo kudukiza." Bumvise ibyo bene wabo baratangara cyane. Si uko bemeye yuko ibyo yababwiye ari iby'ukuri, ahubwo ni uko bibwiye yuko yafashwe n'indwara isarisha. Nuko kuko bwari bwije, bakibwira yuko ibitotsi byabasha kumukiza, bihuta kumuryamisha. Ariko ijoro ringanya n'amanywa kumubabaza, nicyo cyatumye mu kigwi cyo gusinzira akesha ijoro asuhuza umutima arira. Bukeye bamubaza uko ameze, arabasubiza ati: "Narushaho kumera nabi." Maze yongera kuganira nabo, ariko bo batangira kunangirwa imitima, kandi batekereza kwirukanisha indwara ye kumutota no kumukankamira. Ubundi baramusekaga, ubundi bakamutota, ubundi bakamuzinukwa rwose. Nicyo cyatumye atangira kwigunga mu nzu ye, kugira ngo abasabire, abababarire, no kugira ngo yiganyire umubabaro we. Kandi yagendagendaga mu mirima wenyine, ubundi asoma, ubundi asenga, amara iminsi agira atyo. Bukeye mubona agendagenda mu mirima asoma igitabo cye nk'uko yamenyereye, agira agahinda kenshi. Akigisoma araturika arataka nk'uko yagenje cya gihe kindi ati: "Nkwiriye gukora nte ngo mbone gukira?" Mbona akebaguza nk'ushaka kwiruka, maze arahagarara kuko atabashije kumenya aho ajya. Mbona umugabo witwa Mubwirizabutumwa aza aho ari, aramubaza ati: "Uratakishwa n'iki?" Aramusubiza ati: "Mutware, nabwirijwe n'iki gitabo mfite mu ntoki yuko naciriweho iteka ryo gupfa, kandi ubwa nyuma nkaba mbikiwe kujya mu rubanza, kandi numva yuko urupfu ntarushaka n'urubanza ntashobora kurutsinda." Mubwirizabutumwa aramubaza ati: "Niki gituma udashaka gupfa, ko ubu bugingo bufite ibyago byinshi?" Uwo mugabo aramusubiza ati: "Nuko ntinya yuko uyu mutwaro mpetse mu mugongo uzanzika ukangeza hasi y'ikuzimu, nkagwa ahanyitegure muri Gehinomu. Kandi mutware, ubwo niteguye kujya mu nzu y'imbohe niyo rupfu rw'umubiri, siniteguye no kujya mu manza, ubwa nyuma nkicwa urupfu rw'iteka. Gutekereza ibyo niko kuntakisha." Maze Mubwirizabutumwa aramubaza ati: "Ubwo umeze utyo niki kiguhagaritse aho?" Mubwirizabutumwa mu muzingo w'igitabo cy'uruhu wanditseho ngo: "Nimuhunge umujinya uzatera." Aragisoma, yitegereza Mubwirizabutumwa cyane, aramubaza ati: "Mpungire he?" Mubwirizabutumwa amutungira urutoki hirya y'agasozi kagari cyane, aramubaza ati: "Urarora ririya rembo rito?" Uwo mugabo ati: "Oya." Arongera aramubaza ati: "Urarora ririya tabaza ryaka cyane?" Aramusubiza ati: "Sinzi, ahari ndaribonye." Maze Mubwirizabutumwa aramubwira ati: "Uboneze kuri ririya tabaza ujyeyo udateshutse, nukora utyo uri bubone iryo rembo, nurikomangaho urabwirwa ibyo ukwiye gukora." Maze ndota atangiye kwiruka, ariko ataragera kure y'urugo rwe, umugore we n'abana be babibonye baramuhamagara ngo agaruke. Yipfuka mu matwi akomeza kwiruka avuga ati: "Bugingo, bugingo, bugingo budashira." Nuko ntiyakebuka, ahubwo akomeza guhunga yerekeza hagati mu kibaya. Abaturanyi b'uwo mugabo basohorwa no kureba uko yiruka, kandi akiruka bamwe baramuseka, abandi baramukangisha, abandi baramuhamagara ngo agaruke. Muri bo harimo babiri bagambiriye kumugarura bamuhase. Umwe muri bo yitwaga Mudakurwa ku ijambo, undi yitwa Nyamugirya Nino. Icyo gihe yari amaze kubaha intera, ariko bajya inama yo kumukurikira, baragenda. Hashize umwanya muto bamusohoraho, arababaza ati: Bagenzi banjye, muzanywe n'iki? Bati: Tuzanywe no kukugira inama yo kugarukana natwe. Arabasubiza ati: Oya, ntibishoboka. Mutuye mu mudugudu witwa Rimbukiro, aho nanjye navukiye. Mbonye yuko ari kuri, kandi hazaza igihe vuba cyangwa kera muzapfirayo, muzikwe mugere hasi y'ikuzimu. Nuko nshuti zanjye, mwemere ibyo mvuze tujyane. Mudakurwa ku ijambo aramubaza ati: Uti iki? Dusige inshuti zacu n'ibitunezeza byose? Mukristo niko uwo mugabo yitwaga, aramusubiza ati: Ye, kuko ibyo mwasiga byose bidakwiriye kugereranywa n'ibike mu byo nshaka guhabwa kugira ngo binezeze. Kandi mwakwemera kujyana nanjye ntimusubire inyuma, mwazamera nkanjye, kuko aho njya bafite ibibahaza bigasigara. Nimuze muhinyuze amagambo yanjye. Mudakurwa ku ijambo ati: Ibyo ushaka ni ibiki biturekesha iby'isi byose? Mukristo ati: Ndashaka ibiragwa bitabasha kubora cyangwa kwandura cyangwa kugajuka, bibitswe mu ijuru aho bitabasha kwangirika, kugira ngo ababishaka bazabihabwe mu gihe cyategetswe n'Imana. Ibyo byanditswe mu gitabo cyanjye, niba wemeye kugisoma urabibonamo. Mudakurwa ku ijambo ati: Ashwi, kuraho igitabo cyawe, uragarukana natwe cyangwa urarorera? Mukristo ati: Ndanze, kuko nafashe yasuka. Mudakurwa ku ijambo ati: Nuko rero Nyamugirya Nino, duhindukire dutahe. Hariho abibone b'abasazi benshi bameze nk'uyu, kandi iyo bibwiye ibitari byo bibwira ko barusha ubwenge abantu 7 bashobora kuvuga impamvu zo kubihakana. Nyamugirya Nino ati: Witukana. Mukristo uyu mwiza, niba ibyo avuze ari ukuri, aturusha gushaka ibyiza. Ku bwanjye umutima wanjye unyoshya kujyana nawe. Mudakurwa ku ijambo ati: Uti iki? Nawe ubuze ubwenge? Nyumvira dusubire iwacu. Ninde uzaho uzajyanwa n'umuntu usaza utyo? Subirayo, subirayo, niho uri bubugize ubwenge. Mukristo abwira Nyamugirya Nino ati: Ahubwo tujyane Nyamugirya Nino, ibyo navuze biriho n'ibyiza bindi byinshi kandi byabona. Nawe niba utabyemeye, soma ibyo muri iki gitabo cyanjye, kandi kugira ngo umenye yuko ibirimo ari iby'ukuri byose bihamwa ko ari koko n'amaraso y'uwacyandikishije. Nyamugirya Nino abwira Mudakurwa ku ijambo ati: Nuko Mudakurwa ku ijambo, singishidikanya, ahubwo ngambiriye kujyana n'uyu mwiza no kujya nsangira nawe ibyo abona. Maze abaza Mukristo ati: Nshuti yanjye nziza, mbese uzi inzira ijya aho heza? Mukristo aramusubiza ati: Nayobowe n'umugabo witwa Mubwirizabutumwa ngo nkwiriye kwihutira kugera ku irembo rito ritwerekeye, niho turi bubwirirwe iby'inzira. Nyamugirya Nino ati: Nuko nshuti yanjye tugende. Bombi barajyana, maze Mudakurwa ku ijambo aravuga ati: Ngeweho ndasubira iwanjye, sinshaka kujyana n'abayobejwe batyo b'ibicucu. Maze ndota yuko Mudakurwa ku ijambo amaze gutaha, Mukristo na Nyamugirya Nino banyuraga mu kibaya baganira, batangira kuganira batya. Mukristo abaza Nyamugirya Nino ati: Nshuti yanjye Nyamugirya Nino, uri mugabo ki? Nishimiye yuko wemeye ko tujyana. Mudakurwa ku ijambo nawe yaba yarababajwe nkanjye n'imbaraga z'ibitaboneka n'ubwo wabitera, ntaba yatibutse kudusiga ngo atahe. Nyamugirya Nino ati: Nuko Mukristo, kuko dusigaye twiherereye, ongera umbwire ibyaho tujya uko bisa, kandi ibyo dukwiriye gukorera kugira ngo tubitunge. Mukristo ati: Dushaka kubyibwira mu mutima kuruta kubivugisha ururimi, ariko kuko ushaka kubimenya ndabigusomera mu gitabo cyanjye. Nyamugirya Nino ati: Uratekereza yuko amagambo yo mu gitabo cyawe ari ay'ukuri rwose? Mukristo aramusubiza ati: Ni ay'ukuri, kuko cyandikishijwe n'itabasha kubeshya. Nyamugirya Nino ati: Uvuze neza, ariko se ni ayahe? Mukristo ati: Hariho ubwami butazashira tuzabamo, n'ubugingo buhoraho tuzaherwa kugira ngo tuzabe muri ubwo bwami iteka ryose. Nyamugirya Nino ati: Uvuze neza, ariko se ibindi ni ibiki? Mukristo ati: Nta kurira kuzabayo cyangwa agahinda, kuko nyiraho azahanagura amarira yose ku maso yacu. Nyamugirya Nino ati: Ariko se tuzabanayo n'abandi? Mukristo ati: Tuzabanayo n'abantu ibihumbi n'inzovu badutanzeyo. Muri abo nta n'umwe ugirira mugenzi we nabi, ahubwo bose barakundana kandi ni abera. Bose bagendera mu maso y'Imana, bagahagarara imbere yayo bashimwa nayo iteka ryose. Kurangiza byose mu magambo make, tuzabonayo abakuru bambaye amakamba y'izahabu, kandi tuzabonayo abantu batemaguwe n'ab'isi, n'abatwitswe, n'abagaburiwe inyamaswa, n'abarushywe mu nyanja, babahora urukundo bakunda nyiri icyo gihugu, bose ari bazima bambaye kudapfa umwenda. Nyamugirya nino ati: Ayo magambo ndayumvisha ibinezaneza byenda kunyica, ariko se birashoboka kubitunga? Dukora iki kugira ngo tubihabwe? Mukristo ati: Ibyo umwami utwara icyo gihugu yabyandikishije muri iki gitabo. Uko ibyo bisobanurwa mu magambo make, niba tubikunda rwose azabiduhera ubuntu. Nyamugirya nino ati: Yewe, ibyo biranejeje cyane, twihute cyane, twihute. Mukristo ati: Simbasha kwihuta nk'uko nashaka, kuko mbuzwa n'uyu mutwaro mpetse.